Iyi filme documentaire yateguwe hashingiwe ku bushakashatsi bwakozwe na Dr. Habumuremyi Pierre Damien nk'umusanzu we muri gahunda ya Ndi Umunyarwanda. Nyuma yo gutekereza ku mateka y'u Rwanda kuva ku mwaduko w'abazungu kugera kuri genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 no ku ngaruka yagize ku bumwe bw'igihugu no ku bumwe bw'abanyarwanda, Dr. Habumuremyi Pierre Damien yasesenguye impamvu nyakuri zabiteye. Ubwo bushakashatsi yakoze kuva mu mwaka w'2006 bwibanze ku ruhare rw'ubuyobozi mu gusenya u Rwanda kugeza kuri genocide yakorewe abatutsi. Ibyavuyemo yabishyize ahagaragara mu gitabo yise Rwanda Building a Modern National State. U Rwanda rwubatswe n'abanyarwanda mu bihe bitari byoroshye, rugenda rwaguka rubikesha intwari zinyuranye. Kuva kera, abanyarwanda bari bahuriye ku rurimi rumwe n'umuco umwe, bahuriye ku moko gakondo 18, kandi umwami akaba ipfundo ry'ubumwe bwabo. Muri iyo nzira, abamisiyoneri babera bafashije abakoloni gusenya ubwo bumwe, bakoresheje ivangura rishingiye ku cyo bisa moko. Bagendeye ku miterere y'umuntu, aho twavuga indeshyo y'izuru, ingano y'umutwe ndetse n'iyijisho. Si ibyo gusa, kuko kugira ngo politiki yabo igamije gusenya igere ku ntego, batonesheje abatutsi. Aho umuntu yatanga urugero rwa Kardinali Ravigeri w'Umufaransa mu ibaruwa yandikiye abapadiri bera mu mwaka w'1909, aho yagize ati: "Abatutsi bafite ububasha bwatuma ijambo ry'Imana rikwirakwira. Ni ngombwa rero ko dufatanya nabo kugira ngo badufashe gukwirakwiza ijambo ry'Imana." Musenyeri Classe nawe w'Umufaransa mu magambo ye yagize ati: "Abatutsi ni ubwoko butandukanye n'Abahutu kandi bafite inkomoko yihariye." Mu gihe Musenyeri Perode ukomoka mu Busuwisi mu ibaruwa y'igisibo yo ku wa 11 z'ukwezi kwa kabiri 1959 yashimangiye ko Abahutu bakwiye kwigaranzura ubutegetsi bw'Abatutsi, akaba ari nabo bagira uruhare ku byiza by'igihugu kubera ubwinshi bwabo. Mu 1957, bamwe mu banyabwenge b'Abahutu bashyigikiwe n'abakoloni b'Ababiligi batangiye gusaba ko ibyakandamizaga Abahutu bivanwaho. Ibyo basabaga byari bikubiye mu cyiswe Hutu Manifesto. Hutu Manifesto yatijwe umurindi na bamwe mu bayobozi bari bafite politiki ndetse n'imvugo bihembera urwango ku Batutsi. Gitera Habyarimana Joseph yari umutware wo mu Hutu mu gihe cy'ubukoloni. Dore kimwe mu byamuranze mu mvugo ye ubwo yari muri mitingi ya Aprosoma ingoma kuwa 27 z'ukwezi kwa 9 1959. "Bavandimwe mwese muteraniye hano, kuyavuga ntabwo ariko kuyamara. Ni muhashye Nyarusuma, ni mwice ku ngoyi ya mwene Mututsi ku buryo bwose mushoboye. Umubano w'Umututsi n'Umuhutu ni umufunzo ku kaguru, ni umusundwe mu mubiri, ni umusonga mu rubavu. Dore amategeko ya buri Muhutu wese ushaka kwibohora ku ngoyi y'ubuja bwa Gitutsi." Ibi kandi byanashimangiwe na Kayibanda Gregoire wabaye perezida wa Repubulika ya mbere. "U Rwanda ni igihugu kimwe kirimo bibiri. Abatuye ibi bihugu ntacyo bahuriyeho, ntibahuje imico. Ababituye bameze nk'abava ahantu hatandukanye cyangwa abaturage b'imigabane itandukanye." Naho Makuza Anastase we yavuze ko Abahutu ari bo Banyarwanda nyakuri. Urebye mu mateka y'u Rwanda, Abatutsi ari nabo bake bangana na 14% by'abatuye u Rwanda. Bakaba barategetse Rwanda nyamwinshi urebye, kandi urebye Rwanda nyamwinshi akaba aribo twakwita Abanyarwanda b'umwimerere. Iyi politiki yaje gukurikirwa no kwirukana Abatutsi mu rwababyaye. Bamwe mu Batutsi bari barirukanwe bagerageje kugaba ibitero byiswe iby'inyenzi hagati y'1962 n'1968. Gusa ibyo bitero ntacyo byagezeho. C'est plutôt une réaction de quelques aventuriers. Oya, urebye ibi ni ibikorwa bya bamwe mu bantu b'imburamikoro bifashisha zimwe mu nsoresore z'amabandi. Urebye ikibazo turimo ni ikibazo cyo kugabanya amabandi. Kuva icyo gihe kugeza mu mwaka w'1990, Abatutsi bakomeje gutotezwa no guhezwa ku byiza by'igihugu.
Tariki ya mbere Ukwakira igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda FPR Inkotanyi yatangije urugamba rwo kwibohora. Urugamba rutangiye, bamwe mu Batutsi babaga mu Rwanda barafashwe barafungwa bitwa ibyitso by'Inkotanyi, abandi barahohoterwa. Hagati y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, ubutegetsi bwa Habyarimana bwakoze ibishoboka byose kugira ngo intambara hagati yabo na FPR Inkotanyi yitwe intambara y'amoko hagati y'Abahutu n'Abatutsi. Icyo gihe nibwo ingengabitekerezo ya Jenoside yarushijeho kwimikwa. Mbibabwiye mu manyakuri nk'uko byanditse mu ivanjiri, igihe muzemera ko inzoka iza kubarya mukayireka ikabagumamo, ni mwebwe muzashira. Mperutse kubwira umuntu wari unyiraseho ngo ni za PL, ndamubwira ni kosa twakoze muri 59 nubwo nari umwana, nuko twabaretse mugasohoka. Mubaza niba atarumvije inkuru y'abafarasha basubiye iwabo muri Israheli bavuye muri Etiyopiya, ambwira ko atayizi. Nti ntabwo uzi kumva no gusoma? Njye nakumenyesha ko wanyari muri Etiyopiya ko tuzabanyuza muri Nyabarongo mukagerayo bwangu. Usibye Abatutsi baje kutwumviriza na twadukingirizo twabo, ntawakwemera ko ingenzi Inkotanyi zadutegeka. Ikindi cyemezo cya kabiri nuko nitumara kuvana iyo guverinoma tuzashyiraho guverinoma nziza iharanira inyungu za rubanda nyamwinshi y'Abahutu. Ntagende afinda ibintu ngo yazanye urupapuro ngo ubwazanye amahoro. Amahoro se ni urupapuro? Nabundi mitinge ntiziratangira ku giti cyanjye. Igihe zizatangirira nzatuma ku nterahamwe maze tumare icyo gupfa. Natanze amabwiriza ko mu kwezi kwa karindwi interahamwe zigomba kuba ziri mu makomini yose. Nahamagaye abakozi bacu ba mu maprefegitura ngo bazabivugane n'abaperezida ba MRND mu maprefegitura. Dufite uburyo tuzabafasha. Ndashaka kandi ntagomba kuvuga hano ku buryo mu kwezi kwa karindwi interahamwe zizaba ziri hose. Twavuze neza ibyo mugomba kwirinda. Muzirinde kurwanya Umuhutu. Twaratewe. Ntitugomba rero kwitera natwe. Dukumira umwanzi ushaka kutwambura ubutegetsi. Hutu power, MRND power, CDR power, MDR power, Interahamwe power, JDR power, Abahutu bose power. Umenye hari mutarumvise amabwiriza twatanze cyangwa se mwarayumvise mwanga kuyashyira mu bikorwa. Bantibindeba abadashaka kurangiza inshingano zabo, abashaka kurebera mu gihe abandi bakora, abashinzwe kubadukiza bagire vuba kugira ngo abafite ku mutima ubushake bwo gukora batangire akazi. Bavandimwe, nagira ngo amagambo tuyahinira kandi nagira ngo mbibutse kujya musobanukirwa neza ibyo tubabwira n'impamvu tuba tubivuga gutya. Nimuve mu rwenye n'imikino ahubwo mutangire akazi. Umusaruro wavuye muri iyi politiki n'ibitekerezo by'aba bayobozi ni Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane mu Rwanda, igahitana abarenga miliyoni. Nyuma y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, u Rwanda rwagize amahirwe yo kubohoka amateka n'imitekerereze mibi y'abayobozi. Dr. Pierre Damien Habumuremyi yasesenguye kandi icyerekezo gishya ubuyobozi bwafashe kigaragarira mu madisikuru ya Nyakubahwa Paul Kagame, Perezida wa Repubulika akaba na Chairman w'umuryango RPF. Yasanze zifite icyerekezo kimwe kidahinduka kirangwa n'ibi bikurikira. Unasema wewe unapiganisha ukabila,
uramutse uvuze ngo urarwana ushyize ubwoko imbere waba utandukaniye nabo uri kurwana nabo uvuze ko aburwanya ari ibisambo nawe ukiba mwaba mutandukaniye he nawe ukiba muyizi sasa tofauti itakuwa wapi Inshingano yacu ya mbere ni uko habaho amahoro umudendezo n'umutekano w'abaturage bacu politiki iri inclusive izanamo buri wese turifuza u Rwanda ruha umunyarwanda wese umutekano ubutabera kubaho neza bityo ukishimira kubicyura icyo ukishimira kuba umunyarwanda politiki y'ikinyoma yishe u Rwanda yishe Afurika yishe n'ibindi bihugu twebwe nk'abanyarwanda rero ntabwo twapfa kabiri twapfuye rimwe birahagije Dr. Pierre Damien Habumuremyi asanga hari amasomo abayobozi b'iki gihe bakwiye gukura muri aya mateka cyane cyane kwiyemeza kwirinda icyo ari cyo cyose gitanya abanyarwanda ahubwo bakaba intangarugero mu kubaka igihugu no gushyira imbere ubunyarwanda